karibu ku gasusuruko TV, urubuga tubageza ibiganiro bitandukanye. Turabasuhuje aho muri mu mpande zitandukanye z'isi, turabasuhuje mwebwe mukunda ibiganiro byacu. Uyu munsi twabateguye ikiganiro cy'uko ushobora gukora agasosi k'isambaza z'indundi cyangwa se indagara z'indundi. Sinzi uko wabyita ariko byose ndumva ari byo. Rero uyu munsi nicyo kiganiro nabateguriye, uko wakora ako gasosi. Ndaza kwifashisha inyine isambaza z'indundi, nze kwifashisha inyanya, nze gushyiramo n'intoryi nkeya, nze gushyiramo na sosi tomate, nshyiremo n'umunyu n'igitunguru, noneho ndaza no gushyiramo n'udutungurusumu n'amavuta rero n'amazi. Uraza kureba uko ngenda mbishyiramo. Rero utarakanda subscribe ibukuye kande, uhita ukanda no kuri iyo nzogera kugira ngo ibiganiro byacu tukibishyiraho ujye uhita ubibona mu ba mbere. Rero muze kudukurikirana, njye nitwa Josiane Iradukunda. Reka dutangire, ni video ngufi cyane, uze kuyikurikirana urebe uko wakora isosi nziza cyane ishobora gusumba n'izindi zose wigeze urya. Reka dutangire. Kandi kantu nanibagiwe kubabwira, izi sambaza z'indundi biba byiza iyo uzishyize mu mazi ashyushye, ukazogesha amazi ashyushye, byibura ukazishyira mu mazi ashyushye mbere y'uko uziteka, mbere y'iminota 5 amazi ashyushye y'akazuyazi bizifasha kugira ngo zise nk'izoroha, ziye gukomera cyane ngo zimere nk'igiti, kuko ziba zikomeye cyane. Reka rero dutangire, ngiye kuzishyira mu mazi y'akazuyazi kugira ngo ibirungo byanjye bize gushya, nazo zabaye tayari kugira ngo duhite tuzishyiramo. Guhita dushyiramo intoryi muri iki gitunguru kugira ngo intoryi zize kubanza zofataho karangi ho gakeya, tubone gushyiramo inyanya n'ibindi turagenda dukurikizaho nk'uko murabibona. Tujye guhita dushyiramo na sosi tomate kugira ngo tuze guhita dushyiramo amazi, dupfundikire bibirane, bibire umwanya, upfundikire hagati y'iminota 10 na 15 kugira ngo zisambaze zibe zisa nk'izoroshye mu gacya, kuko murabizi ko ziba zikomeye, uze kuzirya wumva zifite icyanga. Isosi yacu rero ikaba irabonetse, ni uku nguku ushobora guteguramo isosi y'indagara cyangwa isambaza z'indundi, biterwa n'uko ubyita. Ufite na dukeya washyiramo izi ntoryi, niyo mpamvu nyine naberetse n'uko ushobora kuzishyiramo intoryi. Noneho tuzanaziteka zonyine, murebe uburyo cy'isosi yazo yonyine ibimeze. Rero reka tuzarure murebe uko zimeze ku isahani. Mwakoze kubana natwe rero muri iki kiganiro kigufi cyane cy'uburyo ushobora guteguramo isosi y'indundi, indagara cyangwa se isambaza, biterwa n'uko uzita mwazibonye. Rero mukomeze gusharinga ibi biganiro byacu, wowe utarakanda subscribe wikande, tugira ibiganiro byiza kandi
byingira kamaro ntago wabura ikintu ngukiramo imana rero ikomeze barinde nge na Rishosiane iradukunda mukomeze mudukurikirane muduye ibitekerezo byanyu tubwire icyo wumva twategura cyangwa se icyo wumva twakunganiramo utazi neza tucyunganire mu kindi kiganiro gishobora gukurikira rero imana ikomeze barinde mugire ibihe byiza.